Yes, ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vili Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomeza nya kugeza tuyasoje ndagushimira wowe mbere na mbere utajya uhwema kuburi hano kuri aya makuru yacu ndetse tujya kuyazana wewe wamaze rwose gufata agate bukicara ukavuga uti reka nkurikirana aya makuru niba uri muri abo ngabo ngo haye ikaze kandi ndanagushimira cyane ne ku rwose kubyo dukorera ni byiza ko dukomeza kubana kandi ubyo rwose kutwereka urukundo niko bimeze natwe tuzakomeza kuhaba ndetse dukomeze dukora ibishoboka byose kugira ngo tubashakire amakuru yizewe kandi yukuri iryo ni isezerano nibyo twiyemeje kandi tugomba kubikora niba uri uwa mbere ari ubwa mbere ubashije kugera hano neza neza kuri Rwanda Paparazzi TV ukaba ari bwuhageze dukubite subscribe nkwakiriye mu cyubahiro cyawe nguhe ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV wicara utekane wumve ko wageze aho uzajya ubonera amakuru y'ukuri wibuka kandi subscribe kandi kunzogera ukubite na like noneho ubundi tujye twibanira hano nta marangamutima haba ngo turabafana bo Burusiya cyangwa ba Ukraine ubwo ndabibwira wowe ukihaza ugomba kumenya yuko hano giye kujya uvugutirwa umuti w'amakuru atarimo ni fanatisme atarimo kubeshya ni hano wahageze tujye mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru kano kanya twihute cyane tugiye muri Kherson ibintu byabaye muri Kherson ni ibintu by'ibitangaza cyane imiji hafi igera muri 5 yose yasanzwemo abantu bapfuye bamwe bana n'abatayi no mu mazu yagiye rwamo abantu babandi mwabonaga Uburusiya bwagiye bwimura yego bagiye babimura abafite ikintu gikomeye cyane ngo Abarusiya bari bagamije nkuko ndiho ndabikubwira turaza kuba dusubira muri iyi miji imwe n'imwe yari irimo ingabo z'Abarusi aho Abanya-Ukraine bakomeje bagenda bagenzura ibice bimwe na bimwe byari birimo Abarusiya basanze imiji igera kuri 5 hafi 4 hariho abantu bagiye rwose bica bakabashira mu mazu ntibabana bashingure bakabata muri ayo mazu bagahita bagenda biravugwa ko aya mazu ari amwe y'abaturage babandi bagiye bapakira bamwe babajyana babakuramo hano babijyana za militipolo abandi babajyana muri Crimea kugeza ubu ngubu aya mazu yagiye avamo aba baturage niho yari iri kata yabo ngo y'Abarusiya kugira ngo bazabashe bakingiranyemo abangaba babashije kwica ibi rero ni inkuru y'incamugongo cyane ku baturage ba Ukraine bari bazi yenda baturage ba Ukraine cyane cyane abari hano muri Kherson makuru aturuka mu binyamakuru nka The Reasons ndetse na Global agaruka avuga ko nta gushidikanya ko aba bantu baba barishwe n'Abarusi hati rwose biragaragara neza neza ko aba bantu bishwe n'Abarusiya bitewe n'uko harimo abaturage bamwe na bamwe bagiye binangira banga kwemeza yuko Kherson igomba kujya ku ruhande rw'Abarusiya abangaba barikomerewe ndetse hari n'abaturage barimo kugenda bamena imiceri bavuga ibintu byinshi mu kanya tugiye kuba dusubiraho byose tubikuramburire turebe n'abaturage icyo bavuze niba koko bafite amakuru simusiga ahamya ko ibi byakozwe n'ingabo z'Abarusiya ngayo nguko rero niko bimeze turacyahari tubagezaho amakuru atari ivumbi nguhaye ikaze aho uherereye hose niba uri muri Canada ukaba wibereye muri icyo gihugu cy'amahoro ndetse ariho wibereye nawe ushobora kumva amakuru yacu tuguhaye ikaze muvandimwe ushobora no kubona mu bihugu nk'Ubwongereza aho ni ku mugabane w'i Burayi ndetse uri no mu bindi ibyo ari byo byose biri hanze y'igihugu cy'u Rwanda mwese tubahaye ikaze upfa kuba wumva ikinyarwanda cyangwa wumva ikirundi mwese ikaze muze twibanire muri aya makuru murabizi ko ushaka amakuru atari ibinyoma atari ayo kubeshya nta handi wayasanga atari hano kuri Rwanda Paparazzi TV televiziyo imwe rukumbi twihute cyane nanone tugerageze duhe nanone ikaze abanyaburayi mwese bari mutuye muri ibyo bihugu nk'Ububiligi Bufaransa mudahwema kuba muri ku makuru yacu ntimuze tubane muri aya makuru atari ivumbi tumenye byinshi biri kuvugwa kuri iyi si ya Rurema ndetse murabizi ko tugera no mu bihugu by'Abarabu tukagera no muri Afrika hose tuba duhari turi ijisho twihute cyane dusubire kuri iyi nkuru yo muri Kherson mbere na mbere
mbere na mbere turareba ahantu hitwa Zorizinye. Anga Zorizinye, Zorizinye pare murahazi ko abanya Ukraine barwaniye bari kugira ngo barebe ukuntu bahirukana ingabo z'Abarusiya baje kuhabirukana bahita bakomereza no mu wundi mujyi witwa Sodovaski. Uwo nawo bahita bawirukana kugeza n'ubwo bafashe n'uwundi urimo umuhanda uva Crimea witwa Almyanski. Iyo ni imijyi itatu. Hariho rero handi hantu Abarusiya nabo bakomeje kuba bari ahantu hitwa Novatriski. Ahanga Novatriski ni ku muhanda ugabanya uva Crimea ndetse werekeza muri Militipol, ariko ukaba uri hano muri mbege uwo mujyi ukaba uri hano muri Kherson. Aho ngaho saho gusa hari n'undi uri hano ku nkombe z'amazi ya Black Sea, uyu bawita ngo ikingo ni Novariska. Ni Nova Liviska. Uyu nawo nk'uko mbabwiye iyo mijyi. Aho ngaho nyuma y'uko ingabo z'abanya Ukraine zimaze kuhagera, nyuma y'aho Perezida Zelensky yari amaze kuvayo n'umusibo ejo bundi, nibwo haje kuboneka rwose amazu menshi agera nko muri 40. Amazu yose yagiye arimo abantu bagiye bica kandi bagasiga babakingiranye muri ayo mazu. Rero ibingibi byaciye rwose igikuba hano muri Kherson. Abaturage bamwe batake bakekaga kwa aya mazu yagiye afungwa abazi neza ko banyirayo bari bayarimo, ariko kandi bajya kwikingura bakumva iminuko, ndetse n'abahaturiye bagiye bagwasha kugaruka hafi, bamwe bakavuga imiryango yari ituye aha, ariko bikavugwa ko bishoboka ko atari bo baba barisha bari bahatuye, ngo ahubwo bishoboka ko abantu bishwe ari abantu batigeze byemera kumva yuko Uburusiya bugomba gutwara Kherson. Buri abazungu bagira imyumvire yabo, ntabwo bameze nk'abanyafurika, icyo badashaka baba batagishaka, ariko nyine bigaragara ko aba bagiye binangira ndetse batagiye berekana yuko bakeneye yuko iyi Kherson isubira ku Burusiya, aribo bakomeje kugenda babiryozwa. Hari umuturage witwa Mama Alvikine, uyu nguyu yatangarije ikinyamakuru The Reasonize adaciye no ku ruhande cyangwa kuba afite ubwoba. Yavuze ko uriya mugabo witwaga Kirill Mostove uri uherutse gupfa yishwe n'abanya Ukraine, yavuze ko uyu mugabo abantu bose bashobora kuba barapfiriye muri Kherson ashobora kuba ariwe wagendaga abaranga, ndetse ashobora no kuba ariwe wagendaga abwira Abarusiya ati uyu ntiyumvikana, yanze kujya mu matora, yanze kugira uko nguko. Ati byose byakorwaga n'uyu mugabo. Ati rero nuko twumvise ko yamaze gupfa, ubundi yaba yarahari niwe wagatanze aya makuru, kuko igihe cyose yakomeje kuba hano muri Kherson nta muryango n'umwe cyangwa urugo na rumwe uyu mugabo atigeje abgeramo, ndetse agerageza kugenda aregana atunga agatoki ku bantu batabashaga kwakira neza ingabo z'Uburusiya hano muri Kherson. Kugeza ubu ngubu makuru ahari nuko ibi byose byaciye igikuba Ukraine, kwaho bamenyeye ko aba bantu aya mazu yose agiye afungwa kubera ubwicanyi bw'Abarusiya bakomeje kugenda bakorera hanga, ari nayo mpamvu bishoboka yuko bari bamaze kubona yuko bamaze gukora amabara akomeye cyane hano muri Kherson, bagahitamo kugenda barwana biguru ntege bagenda bajya mu yindi mijyi, noneho batekereza yuko Ukraine ishobora kuzabagota. Iyo abagota itazanabaha impuhwe bitewe n'ibyo basize bakoze mu mazu y'abaturage, baravuga bati nimureke tuve muri kino gice tutazahafatirwa, ejo aba nabo bakaduca imitwe nk'uko natwe twaciye imitwe abandi. Aya ni amakuru atangazwa n'abaturage bakomeza gushinja by'intangarugero, bavuga yuko aba bantu bishwe n'ingabo z'Abarusiya mbere yuko batekerezaga kuva hano muri Kherson. Ngayo nguko rero twebwe tuba turi hose tugerageza gukubita hirya tugakubita hino tukareba ibiri kuhavugwa. Reka twihute cyane tujye mu yandi makuru. Ngayo namwe mu makuru y'incamugongo ku banya Ukraine bose, ndetse n'abaturage batuye muri Kherson.